Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ku izina ry'Imana nyiri mu nyimbabazi, shimwe nikuze n'ibyo Uwiteka Imana ishobora byose, amahoro yasakare ku ntumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bavandimwe mudukurikiye, tugiye kubagezaho ikiganiro Imana yo kuri kuriye gusengwa ni iyihe? Ni iyihe Mana wowe muvandimwe urukuriye gusengwa? Ukeneye kumenya Imana yakuremye, kuko kutamenya Imana yakuremye ni igihombo gihambaye cyane. Abantu none hanga kuri isi basenga ibintu byinshi cyane, basenga ibishushanyo, basenga imisozi, basenga inyamaswa, harabasenga ibitunguru, harabasenga ubwambure bw'abagore, abantu bagasenga ibintu bitandukanye bakiyibagiza umuremyi wabo ari we Allah, Imana yabaremye. Rero muri iyi minota mikeya tugiye kubagezaho by'ukuri ibisobanuro byimbitse by'Imana yabaremye ni iyihe, definition gisobanuro cyanya cy'Imana yabaremye. Muri Quran hagatifu Imana irabigaragaza cyane, aho muri Quran sura y'ijana 12 abavandimwe badusomera uwo murongo kugira ngo dutangire isomo ryacu. Soma Quran ijana 12 umurongo wa mbere, gisobanuro cy'Imana ishobora byose. Bismillahirrahmanirrahim. Ku izina ry'Imana nyirimpuhwe nyirimbabazi. Vuga uti we ni Allah umwe rukumbi. Imana itivuga uti we ni Allah, Imana imwe rukumbi. Allah uwishingikirizwa, Imana yishingikirizwa, ntiyabyaye, nta mwana igira, ntiyanabyawe, nta nubwo igira umubyeyi, nta n'ikimeze nkawe. Rekera aho ngaho. Aya magambo ya Quran ni igisobanuro intumwa y'Imana yatanze, Imana imuhishuriye igihe ababangikanya Imana b'Imaka bamubazaga bati tubwire Imana usenga. Imana usenga ni nk'izi zacu. Bo basengaga Imana babajije. Umuntu akajya ku soko akagura ikigirwamana yibajije amafaranga ye, yambara kukigura akakizana mu rugo, akagira gute akakiramya akakikubita imbere. Nibwo babashije intumwa y'Imana bati Imana usenga ni iyihe? Imana usenga ni zingahe? Imana usenga imeze ite? Nibwo Imana yamuhishuriye ramubwira iti babwira uti Imana ni imwe rukumbi. Ni igisobanuro cy'Imana Imana yabahaye ubwayo kugira ngo ibagaragarize we ninde. None muri Quran ntago abayisilamu dusenga Imana nyinshi, ntago abayisilamu dusenga Imana zitandukanye. Twebwe dusenga Imana imwe rukumbi, Imana itarabyaye, Imana itarabyawe, Imana idafite uwo basa cyangwa uwo bahwanye, idafite uwo bafatikanya mu bwami bwayo. Iyo Mana yonyine abayisilamu dusenga, Imana yo yonyine. Muri Quran isura ya 2:255 Quran nanone igaragaza ibisobanuro byimbitse Imana yivuga ubwayo, igaragaza ndinde uwari we. Dusomera Quran 2:155 2:255 haragira hati Allah Imana na indi Imana ikwiriye gusengwa mukuru uretse we. Yego. Uhoraho uwigize ntafatwa no guhunyiza. Yego. Cyangwa ibitotsi. Yego. Ibiri mu birere no mu isi nibye. Yego. Ninde wakora ubuvugizi iwe. Yego. Uretse ku bushake bwe. Komeza. Azi ibiri imbere yabo n'ibiri inyuma yabo. Yego. Nyamara nta kintu bahetura mu bumenyi bwe. Yego. Uretse icyo ashatse. Uyu murongo wa Quran bavandimwe, ikiremwa ntabwo gishobora kurangwa n'ibyo Quran imaze kutubwira. Ntibibaho. Uhoraho uwigize umwe rukumbi. Rero mu ncamake 200 bavandimwe bahaye suratul Ikhlas 112 na ayatul Kursi ni imirongo igaragaza Uwiteka Imana ishobora byose abayisilamu dusenga. Ntabwo dusenga ibishushanyo twebwe abayisilamu, ntabwo dusenga ibigirwamana, dusenga Imana yo mu ijuru. Imana yo mu ijuru yo yonyine yaremye iyi si kayihanga. Kuko abantu bashaka kwibaza batabisilamu dusenga ibigirwamana. Dusenga haravuga ati ngo dusenga yanzu iri Maka al-Kaaba. Tuzagira isomo ryihariye kuri iryo somo insha Allah. Rero abasilamu dusenga Imana yo mu ijuru, Imana yonyine. Somera Quran 3:4 twumve iyo Mana abasilamu dusenga mu ncamake. 4:84 niwe Mana mu kirere Mw'ijuru ni nawe Mana ku isi. Uwe ni ushishoza umumenyi cyane. Iyo niyo Mana abasilamu dusenga. Imana mu ijuru ikaba n'Imana hano ku isi. Ntabwo dusenga ibigirwamana, ntabwo dusenga kitari Imana. Dusenga Imana imwe rukumbi. Imana yaremye iyi si kayihanga,
ikarema ijuru ikarihanga ikarema ibiriho byose we arigize kandi n'umwe rukumbi udafite uwo basa uwo bahwanye. Rero niyo ncamake muri Qur'ani harimo imirongo myinshi cyane igaragaza ubumana uburyo Imana ihambaye. Turinjira muri Bibiliya tugira ngo mpe umuvandimwe Al-Hajj Sege. Naam Sheikh, urakoze cyane mu nyigisho watanze muri Qur'ani. Mu by'ukuri twebwe abisilamu tusenga Imana imwe rukumbi, bya bindi byo kuvuga ubutatu butakatifu muri Islamu ntago ihari. Imana ni imwe rukumbi kandi niyo ngiyo twebwe abisilamu tusenga. Rero imirongo watanze muri Qur'ani mu by'ukuri turayisanga no muri Bibiliya. Ndashaka hariya muri Bibiliya baturebere inyandiko ya mbere. Imana yonyine iratutegeka uburyo bwo kushaka kuyimenya. Tugomba kumenya Imana, ntabwo ari ibintu byo kutubesha ubutatu butakatifu, Mana Data, Mana Mwana, Mana Mwuka Wera. Nibibaho Sheikh. Imana papa, Imana mama, bazashira n'Imana shangazi. Shira hariya muri Yesaya 43 umurongo wa 10-12. Udusomere neza tumve Imana iradutegeka kuyimenya. Tugomba kumenya Imana imwe rukumbi. Yesaya Naam. Igice cyaho cyangwa se ibice byo bya 43. Yego. Umurongo wa 10. Duhereye ku 10 haravuga hati. Yego. Mwebwe n'umugaragu wanjye natoranije. Sawa. Muri abagabo bo guhamya ibyanjye. Twese tugomba kuhamya ko Imana ni imwe rukumbi. Komeza. Ni ku Uwiteka avuga. Nuko Uwiteka avuga. Kugira ngo mumenye. Kugira ngo tumenye Imana. Twizere Imana. Munyitegereze. Tutegereze twese ku Mana. Kwari nje. Ntabwo ari twe. No, nje. Naam. Nta Mana yambanjirije kubaho. Nta yindi Imana yabaye mbere y'Imana tusenga. Kandi nta yizamperuka. Nta yindi izaza nyuma y'Imana. Komeza. Jewe. Imana iravuga jewe. Ubwanje ntabwo ari ubwacu. No, ubwanje. Ni Uwiteka. Uwiteka. Kandi nta wundi mukiza utari jewe. Nta wundi mukiza utari njyewe. Ni jye wabwirije iby'agakiza kandi ndakiza. Ndabigaragaza. Yego. Kandi muri mwe nta yindi Mana yahabaye. Icyo gituma muri abagabo bo kumpamya ko ari jyewe Mana. Tulia. Hariya ni amagambo y'Imana ikomeye kugira ngo tumenye Imana. Niyo mpamvu twebwe abisilamu tusenga Imana imwe rukumbi. Ibi byose tufite niwe yarabiremye. Ntabwo yayiremye bari babiri cyangwa batatu. Hoya ni wenyine. Ibyo tufite ku isi ni wenyine. Yesaya 44:24. Uwo niwe Mana tusenga twebwe abisilamu. Niyo mpamvu abagenzi bacu shehe bakubita n'akaririmbo Imana irakomeye. Iyo Mana tusengira komeye. Ni Imana imwe. Ntabwo ari izo Mana. Oya baravuga iyo Mana tusenga. Na association ihari. Iyo Mana tusengira komeye. Ntabwo ari izo Mana. Oya none se butatu bwaje gute? Soma tumve hariya. Yesaya igice cya 44 ku murongo wa 24 duhera aragira ati. Uwiteka umucunguzi wawe. Uri kumva Uwiteka umucunguzi wawe. Ari wagukujije uhereye ukiri mu nda aravuga ati. Uracyari mu nda ya mama wawe. Imana iravuga ati Uwiteka ni jyewe waremye byose. Ni jyewe waremye byose. Mbamba ijuru jyenyine. Mbamba ijuru jyenyine. Uri kumva ntabwo ari twaremye no. Mbamba ijuru jyenyine. Ndambura isi. Haro twari turi kumwe. Akabazo Imana yatubajije yari kumwe nande? Nyinda za Shirundi hariya. Yari wenyine. Niyo mpamvu twebwe abisilamu turi fier yuko senga Imana imwe rukumbi. Turi fier yuko kwemera Imana imwe rukumbi. Turi fier yuko saba ku Mana imwe rukumbi. Niyo mpamvu abisilamu kutuvugira nago tubyemera. Kutuzanira indi Mana nyuma y'iyo Mana imwe rukumbi nago tushobora kubemera. Muri Qur'ani, muri Bibiliya byose ni sawa, ariko hari abandi bazana ibitekerezo byabo. Barashaka kutwereka ko
igihe imana yaremaga ari undi muntu yari kumwe nawe, cyane cyane bavuga ko Yesu yari kumwe n'Imana. Ariko tubaza Imana, ese Mana wari kumwe nande mu kurema? Kutegeka kwa 2:32-39 tumve ko Imana ari kwivugira wenyine muri Qur'an, muri Bibiliya. Igitabo cyo Gutegeka kwa 2 Naam, 32-39. 32-39 bavandimwe, inyandiko ihari iragira iti Yego. ku murongo wa 39 haragira hati Yego. Nuko mumenye yuko jewe, mumenye yuko, uwo ni Imana iri kuvuga discours direct. Nuko mumenye yuko njyewe ubwanje ari nje Mana, ayayayaya. Kasubiremo. nuko mumenye yuko jewe ubwanje ari nje Mana, kandi yuko nta yindi Mana ifatana nyanjye. Acha uwo murongo Sheikh, ntabwo ihagije ko tukitahira. Bashaka iki kwe? Barashaka iki? Icyo shaka tubahe mawe. Rero bavandimwe, twebwe abasilamu dusenga Imana imwe rukumbi. Imwe Sheikh, nta wundi karongo ufite ari ukongera nishi cyane kakubite. Aho Yesu nawe yavuze iki? Ariko ahangaha turaza kuhanonosora neza, kuko baravuga bati ngo ngiyo Mana muvuga niwe Yesu. Sawa, nta kibazo. Ngiyo Mana niwe Yesu. Reka turahagera. Mariko 12 ku murongo wa 33 ushatse wahera kuri 28. Ariko songanisha, ariko hasome naho bahunga. Nuko umwe mu banditsi yumvise bajya impaka amenye yuko bashubije neza, aramwegera amubaza ati, mbese itegeko ry'imbere muri yose ni irihe? Yesu aramusubiza ati, ry'imbere ni iri ngo, umva Isirayeli, Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine. Komeza umurongo 33 baravuga ngo kandi no kuyikundisha umutima wawe wose. Uwo mwanditsi aramubwira ati, uwabajije ikibazo Yesu umva amagambo Yesu abwira Yesu. Umurongo 32 amaze gusubizwa, uwo mwanditsi aramubwira ati, yego, ni koko mwigisha uvuze ukuri yuko Imana ari imwe, nta yindi keretse yo yonyine. Koko Yesu azaba Imana ryari mu gihe turi kumva ukuri ku Mana? Kuvuga ngo iyo Mana yonyine yari Uganda. Nkuko hano bamaze kutubwira muri Mariko, no muri Korani hano dutatubona aya ibishimangira. Kuri 43 yego 85 yuje imigisha. Kuvuga Imana yuje imigisha. Ufite ubwami n'ibirere n'isi n'ibiri hagati yabyo, kandi iwe niho hari yego ubumenyi bw'imperuka. nta wundi uzi imperuka, naho tuzahagera. Rero nukumva ko Yesu cyangwa abandi Muhammad, twebwe abayisilamu ntabwo tubasenga, tusenga Imana imwe rukumbi. Yaremye Yesu, yaremye Muhammad, yaremye Ibrahim, yaremye ibintu byose biri hano ku isi. Nta wundi yafashije Imana uwo mu kurema. Mu kurangiza rero tugomba kumenya uwo Mana. Sasa uwo Mana ateye gute? Iko namna gani? Ni umuntu cyangwa ntabwo ari umuntu? Yohana 4:24 tugomba kumenya uwo Mana ni umuntu cyangwa ntabwo ari umuntu. Kubera umuntu wese yambaye umubiri ntabwo ashobora kuba Imana. Umuntu yambaye umubiri iyi ngiyi tufite, niba umuntu wese yarambaye ntabwo ashobora kuba Imana. Soma Yohana 4:24 haravuga hati, umurongo wa 24 Yohana 4:24 hano yandikira iti, yego, Imana ni umwuka. Imana ni umwuka, abayisenga bakwiriye kuyisengera mu mwuka no mu kuri. Sawa, urumva qualification y'Imana ni umwuka.
Imana ntabwo ari umuntu, Imana ntabwo ari umuntu. Niyo mpamvu twebwe abisilamu mu gusenga turasenga mu muka, turatuje, turavuga amagambo mu muka. Niyo mpamvu twebwe abisilamu tushobora kuvuga turi fier yukumva ko tusenga Imana imwe rukumbi. Iyo niyo fierté tufite. Imana yonyine itavangiwe. Imana ishobora kuba mvange, tufate birayi, tufate ibitoki, tufate ibishimbo, tubimeranje. Mana data, mana mwana, mana mukawe. Kwanza iyo mvugo ni mvugo itafite ikinyabupfura. Ubutatu. Ubu tufate urugero. Urabaza umuntu, ntago wabonye umugabo wanje hariya, akakubwira namubonye bahagaze hariya ubugabo butatu. Ntago ari imvugo, uri gupfobya umugabo w'abandi. Ifobya. None se uzayikoresha ku Mana? Niba udashobora kuyikoresha ku bantu, ntabwo ushobora kuyikoresha ku Mana. Bihumugisha bitangira ngo ubutatu, ubuntu butatu, none bakabihumugisha ngo butagatifu. Iyo ni kuyisiga amamesa. Sasa mu kurangiza tusomere Yeremiya 10:10. Tumve ko Imana iri kwivugira, kubera turi mu topic yo kwigisha Imana imwe rukumbi. Yeremiya 10:10 haravuga ngo yego 10:10 haravuga ariko Uwiteka niwe Mana nyamana, ni Imana ihoraho, n'umwami w'ibihe byose. Full stop. Ibihe byose niwe Mana tusenga. Wallahi njyewe koko nari pasiteri, ariko ndashimira Imana nabaye umuyisilamu kubera kusenga Imana imwe rukumbi. Nicyo kintu gikomeye irusha byose. Niyo mpamvu twebwe abayisilamu turavuga muri Bibiliya, muri Korani, Imana ni imwe rukumbi, nta wundi, nta mpamvu y'ukongera. Kandi umuntu azatuzanira ibishushano tuyisenge, Imana yarabyanze. Kuva 20 umurongo wa mbere. Hanyuma shehe akomeze atwereke muri Korani cyangwa muri Bibiliya iki kintu kigaragare neza. Abandi barakubita imiziki, Mwami Yesu ari ku ngoma, subhanallah, nagasha muri Nyirangarama. Soma kuva 20 umurongo wa mbere haravuga ati yego Imana ivuga aya magambo yose iti yego nduwiteka Imana yo. Urikumva Imana iri kwiga nduwiteka. Komeza neza. Ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Yego. Ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisanisho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubita imbere, ntukabikorere kuko Uwiteka Imana yawe yego ndi Imana ifuha. Imana irafuha kusenga izindi ibishushano. Muri Kongo abantu barasenga ibitunguru, wallahi bakayishira hariya ku meza shehe yasonza. Bana urayihekenya ukavuga ko urahekenya Imana. Wallahi abantu basenga inzoka, abandi basenga inka, ahandi basenga intare, bakavuga ko ni Imana yabo. Ufata urugero, wallahi umuntu asenga ibitunguru, nyuma abagore bagafata ibitunguru bakayikatakata bakayishyira mu mavuta bakayikaranga ikavuga cha. None se Imana ngwe bari kuyikaranga koko yarangiza akayirya. Komereza hariya nawe sinzi ikintu ushobora kukomanta. Wallahi icyo twabwira abagenzi bacu, naam, Imana abasilamu dusenga ni Imana imwe rukumbi, idasa n'ibindi bitari ibyo tuvuga. Tuba twabivanye mu murongo umwe Bibiliya na Korani. Bagira ngo umuvandimwe Abdusalamu adusomere Bibiliya Yesaya 45:5. Yesaya igice cya 45 ku murongo wa 5. Yesaya 45:5 haravuga hati ibice 45 ku murongo wa 5 yandika iri muri Bibiliya mu gitabo cya Yesaya haragira hati ni jye Uwiteka nta wundi. Umva ayo magambo, ni jye Uwiteka nta wundi,
nta yindi mana ibaho itari jye nta yindi mana ibaho itari jye nzagukenyeza nubwo utigeze kumenya kugira ngo uhereye iburasirazuba ukageza iburengerazuba bamenye ko ari nta yindi iriho itari jye nta yindi iriho itari jye ni jye Uwiteka nta wundi ubaho aya magambo wayarengaho ukatubwira iki aya magambo wayarengaho ukazana iyihe mana uri kumbaza njyewe subiza mpore pastor basubize njyewe naravuyemo ndagira ngo tubwize ukuri uvandimwe mutugurikiye mwumva ukuri ninde wundi wese Uwiteka utetse imana n'ijuru ntawe iyo niyo mana abayisilamu dusenga iyo niyo mana abasilamu twikubita imbere tukaramya tugashyira uruhanga rwacu hasi twabanje gupfukama nta yindi mana yeretse ugiye Allah ibindi byose utari imana n'ibiremwa imana yaremye ibintu byose kugira ngo bigaragire kugira ngo bisenge kugira ngo biramye kugira ngo bikuze uzavuga ko ari imana ariko hari abantu bajya bagira ubwoba mwe hari ikintu kimwe nge mbashimira bajya bahimba abantu amazina ntawe barita ngo Uwiteka bazasubuta Abdussalam dusomere Yesaya irekere umurongo wa 4 Imeka 7 ku murongo wa 4 muri Yesaya umurongo wa 4 haravuga ati umucunguzi wacu izina rye ni Uwiteka Nyiringabo. Iyo ni Imana abasilamu dusenga nuzana undi wiswe Uwiteka tuzamusenga natwe none abantu biri bavuga ngo Yesu ni umucunguzi araho byanditse bazamwita Uwiteka bazamwita Uwiteka ntabwo bashobora hariya Abdussalam Yesu umucunguzi ntabwo ari ibyo kabisa Yesu kuba umucunguzi amen kuko kwita Imana Uwiteka iyo niyo Mana abisilamu dusenga kabisa Uwiteka bisobanuye ngo ibihe byose udapfa kandi Yesu yarapfuye uko babivuga baramushyingura iminsi 3 mumva ubwiseri yowe nandi niba Uwiteka rero bavandimwe Imana abasilamu dusenga turabahamagara kuba mwayisenga namwe mu kwigana inshallah Imana itarabyaye nta mwana igira Imana itarabyaye nta mubyeyi igira Imana ntagira basigukuza somera Yohana somera Matayo rimwe amagambo Matayo rimwe igitabo cya Matayo igice cya 1 umurongo wa 1 amazina y'abasekuruza ba Yesu rero Imana yacu ntabwo ifite inkomoko ntabwo ifite itangiriro ryo kubaho ntabwo ifite iherezo ry'ubugingo igihe cyose yahozeho igihe cyose iracyariho igihe cyose izahoraho iyo niyo Mana twiga abasilamu dusenga niyo Mana intumwa n'abahanuzi basengaga niyo Mana tubahamagarira abavandimwe kugana gusenga yonyine ntimuyibangikanye ibintu byayo ni gute Imana yohereza umuntu ngo ayitangaze ayimenyekanishe wa muntu Imana yohereje mukayimusenga mukamwita Imana nimutabire ko Imana izabibahora ntabwo duca urubanza rwo ku munsi w'imperuka ariko twebwe turabifuriza ibyiza turabifuriza kumenya Imana ishobora byose Imana yabaremye kuyisenga ntimuyibangikanye rero bavandimwe hari icyo bakongeraho nta magambo menshi shehe usibye uwo Mana tusenga ntago igaragara mu maso y'abantu ntago ishobora kugaragara ku maso y'abantu kwa kundi tuvuga umuntu wese yaragaragaye mu maso y'abantu ntago ari Imana umuntu wese yarapfuye cyangwa azafa ntago ari Imana kugira ngo bigaragare somera muri Timoteyo wa 2:16 turangize Imana ntago ishobora kugaragara niba hari umuntu wese yaragaragaye mu maso y'abantu ntago ari Imana niba yarapfuye cyangwa azafa ntago ari Imana ntago ishobora gufa soma vuba hariya Timoteyo 6:16 haragira hati yego niyo yonyine ifite kudapfa Imana niyo yonyine ifite kudapfa ntago ishobora gufa iba mu mucyo utegera nta muntu ashobora kwegera Imana nta muntu wigeze kuyireba kandi nta wabasha kuyireba niba hari umuntu waramurebye yabonetse mu maso y'abantu uwo ntago ari Imana niba yarapfuye ntago yari Imana dashira bibi byayo amen iyo niyo Mana abasilamu dusenga tutarasoza ntabwo twasoza dusimwe mu ngo yitwa muri muzahishuwe 1:8 uramuruna rugaragaza ubuhambare bw'Imana nka definition y'incamake Imana yivugaye nibyo shehe Abdussalam ihute vuba vuba ibyahishuwe igice cya 1 ku murongo waho wa 8 inyandiko iragira
iki ndi Alpha na Omega, yego itangiriro n'iherezo, nzuwa mbere nzuwa nyuma, ni ku mwami Imana ivuga, Imana ivuga, iriho kandi yahozeho kandi izahoraho, yego ariyo ishobora byose. iyo niyo Mana abasilamu dusenga. Niba usenga Imana itari iriya, usenga ikitari Imana, wasenga ikirwamana. Turaguhamagarira gusenga Imana Allah, Imana yakuremye, Imana yandemye, Imana yaremye ijuru ikarema isi. Hari umunsi w'imperuka tuzasubizwa imbere y'Imana, tukabazwa ibyo twakoze, tukerekwa ibyo twasengaga niba bitari Imana. Bavandimwe turabashimiye kuba mwadukurikiye, kandi tuzabahamagara kugana Imana imwe rukumbi, bare mukorera yonyine, ntimuzasenge ibishushanyo, ntimuzasenge ibindi bitari Imana. Allah murakoze cyane. Turashoje ikiganiro cyacu, tuzasubira no gutaha.